Yeah. This is your betrothed, Isaac, son of Abraham. Sasa katwitangirire iyi episode ikurikira kuzo twarebye faithful. Izi ni cyama cyo kubyabaye. Iyi episode ya kane twitangiriye byose twagiye tubibona. Bakubwiye ati Imana yatubwiye yuko ahazaza huriya mukuru azayoborwa n'umutoya. Kare bibonye filime yacu itangira nako iyi episode ivuyemo itangira batubwiye ngo umutoya cyangwa se umwana mutoya impanga ntoya izayobora umwana mukuru. Bimeze bite? Sasa iyi episode ya kane twitangiriye nabyo gutinda wonde uwo mva ni governor muri DM studio cyangwa se endless music, yeah. Got to join the hunt, brother. Uje kutwiyunga hose muvandi. Sasa iki umuntu nacyo cyaje kumureba. It's about time you learned how to use one, brother. You're supposed to. Yaje kumureba yitonze, burebe filime witonze. Nigucya filime tuyitangiye. Iyi episode ya kane. Simon. Jacob. Shaka mwambi wa Yakobo sha. Murumuna wanjye gatoya wanjye. Not high son. Umvase. Baragushaka mwana mu nama. See that the kills are brought back to camp. Aje akuno kumwakura mu nama hakurya. Would be. Had I not made excuse. Inama y'umuryango nyine ubugomba kujyayo byanze bikunze. Kugira ngo byorohe. We'll be back. Turore. Transgression. And if you win, what else is there to take? Musa tujya gusubira mu rugo nuramugutsinze gusubira mu rugo. Yeah. Umbwira icyo ushaka ndaza kukigura sasa hako nino abantu nyine bavukana nk'abatwini nyine tu baje hako nino baba bari mu mikino nyine fuya amatwi n'amabi to nature. Abraham himself sasa hako nino bari gutongana granted us grazing rights. Your rights died. Quiet! mwe muceceke nabaranga bari bateje kaduruva My father's name. muri bamurangiza izina rya data. This is what he wanted. Ibingiye nibyo mushaka. Petty quarrels, the mistrust. Ahangaha nabyita yuko atari ukwizera cyangwa se mutizeye umuntu ngiye ubayoboye. Ako hari ikibazo cyari cyabaye muri quartier. Baje guhamagara usa kugira ngo aze mu nama. Our communities came together. We'd hoped we'd have grown closer. Ndakeka yuko uburyo twagiye dukuranamo cyangwa se uko twagiye aho twagiye tuva ni hari cyane kurushaho tugeze. Rebe abanga baje akunino. Ne sound ndetse na Yakobo bagiye bakura n'impanga zakuze za Isaac cyangwa se Isaac. Urebe We leave ourselves vulnerable to those who want what we have. Tujya kugendera ku byo twese dufite. But as one nation, ahanga twese turi bamwe ndetse dufite kurindana. we are stronger and richer in every way. Ndetse dufite kurindana birenze uko twe bwacu turi cyangwa se mu kibe tukaba bakire kurenza uko turi. Prosper together. Be the shepherds of God's promise, or will we? Niba ari uko Imana yaduteganyirije yuko tuzaba nta niko tugomba kuba. Nta mpamvu yo kwirirwa mushaka mwe kwifuza ibyo mwe mwifuza ku giti cyanyu. Ngamugende mushushanye imbago zanyu cyangwa se mu kimwe niba mwumva muri gushwana mushingiye muri gupfa imirima mugende mushushanye imbago. None mwara gushushanya imbago zanyu ninzongere kubona hari ikintu kimwe mutwatse mugende. Niba Imana yaratubwiye ngo tugomba kuba umwe tugafatanyiriza hamwe gute mugenda mukajya gushwana muri gupfa imirima. Nabara ahangaha bashinze n'urukiko bagomba kuzajya baraca mu imanza. Mufite kunyumva abahetites cyangwa se abahetite batwatatse abana bazadukomokaho bashobora kutazongera kutubona cyangwa se mu kimwe bashobora kuzasanga tutakiri bazima. Dufite gukora ikintu gitandukanye n'ibyo twakora kuba dukora ngo hari ubwoko bw'abahetite cyangwa se abahetites babatatse ngo abahetite cyane sawo cyagezeyo ni gikuru. Bavuze yuko kino gikuru kigomba kuzayoborwa ngo n'umwana ngo na murumuna wacu cyangwa se mu kimwe impanga yiwe ariko ntoya. Papa niba mubishaka reka njye kuvugana nawe bahetaitize bareke kwirwa baduteza akaduruvaye. Dufite byinshi byo gukora mwana muto. Genda Rebe You fetched him, didn't you? Rebe My responsibility to remind Esau of his. Stop protecting him. Hakuni His devices let him succeed or fail on his own. ese biraza kugenda bite icyifuzo cy'uyu mwana nikiramuka cyanze.
turaza kumenya icyo tugomba gukora. Hakurya ino ni Yakobo ndetse yasigaranye aganira na mama we. Ibyo ntabwo tubyitayeho. Turaza kureba umunsi ukurikiye. Nyagasani ngo batatswe n'ubwoko bwitwa Abahetites. Nibiramuka bigenze nabi bashobora kuba babataka bakaza bakabica, bikaba byatuma abana bazakomokaho batongera kubabona. Bize bite? Tugeze kuri Rebeka. Ese Rebeka byagenze bite? Tumuvaho tujya kuri Leya ndetse n'undi nyine duhita tubisoza. Rebe Esau ntabwo ashobora kuba yagenda muri runo rugendo ngarukemo amahoro. Dufite kumufasha njye nawe. Rega na papa wa yabibonye. Uyu ngari mu kuganira na papa wa yari yarabibonye n'umugabo we. I'm forced to confront it at every turn. You have no idea what it's like to look at our sons knowing what I know. Ntabwo uzi icyo bisaba kugira ngo umwana wacu abazi neza ibyo tugomba gukora. Ibi byose bigomba kuba biri mu nshingano zacu ngiye nka nawe. He denies the will of God. Forgive me, my love. Babade mukunzi. How am I to respect your wishes when you ignore mine? Where are you going? Uko nubaye ibitekerezo byawe niko bigenda byangiza ibitekerezo byanjye. Rebeka hageze umuntu uza kamfasha n'ibiki byose. Rebe hakuno Esau byakugendekeye bite Nyagasani? Esau twumvisha avuga ngo agiye gufasha cyangwa se mu kimwe agiye kujya kuvugana n'Abahetites, yagarutse ameze nabi. Ndabigukoreye Abahetites. Nagiye kuvugana nabo ngerageza kubumvisha uburyo tugomba guhuza n'abari gusa. Bo bahisemo uburyo bw'intambara. Reka tububahereze. Umva Yakobo yaravuze ati reka tububahereze, niba bahisemo uburyo bw'intambara reka tububatemo. Hari ibirenze. Ready the men. Mutegure abagabo. Rebe As soon as I am able, we will take the fight to them. ubutani ndamuka maze kwitegura ameze neza maze gukira tuzafata ingabo tujye kubataka. All of this over well. Urabona ibintu bakoreye umuvandimwe wanjye. Batatse umuryango wacu. Gute uvuga ngo dutegereze niko Rebe ibyo byarabaye. Abahetites nta mahoro bashaka kugira ngo batakane. Why are we speaking alone? I must know your thoughts about what's... Kubera icyo ushaka yuko tuganira ibi ngibi. This reeks of a dispute that got out of hand. In matters of war, we have little experience. We would lose. Like your brother. More confidence than we should. It is not my place to intervene, nor is it yours. There is something I must tell you.